ntago wakirukanka ngo uve kwirukanka uhita ugenda uryame mu buriri. Hari utuntu tw'udusiporo mubanza gukora duke duke kandi mudukora muri ku kintu wenda cy'amaradiyo kibafasha kugira nyine mukomeze mukore ya siporo muri sharp tu. Winners Foundation Dance mumaranye nk'igihe kingana iki cyangwa se wayishinze ryari? Winners Foundation Dance abo dukorana cyane cyane twabyirukanye kuva kera mu bwana niko navuga kuko 2020 twarakoraga pe, twarabyinaga ewana icyo gihe kandi nakoraga na atletisme ewana tugakora 2018 2019 2020 ewana twarakoranaga kuko ari n'igihe ari cyo gihe ari igihe kigeze nabwo njyaho niho bita Inyagihunika abenshi barahazi ya Inyagihunika naho twaragerageje naho nazankurikirana byo kubyina naho sangayo karabu tukazanyisangamo naho tukabyina icyo gihe hari na karabu twishyira hamwe twebwe dushinga karabu sibyo ko bitagenze neza cyane nibwo igihe cyageze ngaruka gashora nsanga n'ubundi babandi twabyinaraga n'ubundi baracyahari dukomeza dukora nyine nk'ibisanzwe nuko bimeze kabisa. Muri Winners Foundation Dance ni nk'uwuhe mubyinnyi ukubita udupa ukumva birakunejeje byatari? Winners Foundation ari abahungu babiri wana iyo bakubita amapa nanjye ubwanjye nkicara nkavuga ngo kabisa ababyinnyi ni aba ngaba. Mu bakuru cyane cyane arimo ese ko ari hafi ya bose kuko mba mbona bose bose barabasha muri make. Bose barabasha pe, barabasha kabisa kubyo ni abantu bashobora kujya mu kirori cyangwa bagiye guperforminga nk'ahantu wenda n'urugero ewana ku buryo bakubita akavuga ngo bari abana kabisa. Nanjye ubwanjye nkareba ku buryo najya gutanga amanota asanga bose ni bamwe, ugasanga nyine bose bari kuri 90% cyangwa se muri make. Ni nk'uwe mubyinnyi umuntu uza muri Winners Foundation Dance ujye gushimisha ukora akantu ugasanga urishimye cyangwa se wa mubyinnyi usiba ukumva muri wowe urabangamiwe. Umubyinnyi nyine ukora utuntu agakora twiza agakora na tubi ukumva nyine ni kavuyo kari aho ngaho kigendera. Uwo mukinyi ni nkande? Umukinyi cyane cyane umuntu usiba ewana nkasanga byanye n'ubu isaha n'ubu ngubu nawe hari yaragiye ngo rero yasibye rimwe kabiri gatatu n'ubu wamaze gusiba ahubwo amaze nka wenda agiye kuzuza nk'ukwezi kose. Arahari ubwo nyine twariyakire niko twavuga. Amaze nk'ukwezi kose utagaragara muri Winners Foundation Dance. Gusa nyine tuvugana ambwira ngo arahari nyine mubona yaje nyine biraho. Ngambwira nka wa wundi ubona gusetsa muntu za iyo mwagiye nko kwitoza kubyina ni nk'uwe mukinyi cyangwa se umubyinnyi ugusetsa? Umubyinnyi usetsa cyane cyane uwo bita Boy waransetsa cyane kuko hari amapako bita uwo bita Boy arasetsa byatari sana arasetsa kabisa. Mbese ni ruvumbuzi niko azana udupa dushyashya agakubita noneho kuri wowe ugahita wisekera. Cyane cyane buriya n'uwo ngo ukunda gusiba cyane wo bita Rodrigue nawe nyine nyine n'igihe abasetsa nanone ariko atari cyane navuga ko ari kavuyo. Ako nyine ni kavuyo ariko nyine wa wundi ufata vuba. Arafata vuba ewana azi kubyina cyane niko navuga. Igihe mwahereye mwitoza kubyina ni nk'uwuhe mubyinnyi muri mwebwe ubamo ubwira ikintu ntacyumve cyangwa se muri hajya mubyita amapa muri kwiga nk'amapa ugahera saa 9 ukageza saa 10 ukimwigisha pa imwe byanze mu mutwe nyine atari kubifata ni nk'uwe? Nawe pe bose bahita babifata ku kanya cyangwa mwese ntabwo mubasha kubifata ku kanya? Nje nihereyeho jewe buriya ariko cyane cyane abo turi kumwe bari abantu bafata bitandukanye. Je nihereyeho ushobora kunyigisha pa ntinyishobore ahubwo nkayishobora ejo tugarutse kwitoza. Nje ntago wanyigisha ikintu nyifata ako kanya
ahubwo nyifata bukeye bwaho, kuko abandi bobo ewana barabifinyura neza ukagira ngo barabimenyera, ariko njyewe bikanjabuka. Njye biranjabuka ahubwo mbifinyura neza bukeye bwaho. biba byakujabutse. Byananiye pe. ubwo ngubwo iyo uryamye hari ukuntu uba wabonye ikintu waryama ukagitekereza, ubwo ngubwo nawe iyo uryamye uba utekereza kuri bya bindi wa mwana yakoze we byakunaniye. Nka kuriya iyo uryamye cyane cyane n'igihe nyine hari ukuntu ubyinisha umutima wowe ubwawe nyine tu ukakubita ukavuga ngo yajyanaga aha akagaruka aha kunama, ubundi ejo ukaza ubifinyura neza fureshi. gira ikintu ubwira nk'ababyinnyi mukorana se, cyangwa ubwira nka gurupe yawe. Ni nk'iki wabwira gurupe yawe Winners Foundation Dance, abantu barimo bose muri make, ni nk'iki wababwira? Icyo nababwira, ndabashimira cyane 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 kabisa, Imana ibahe umugisha, kuko navuga ko bamba hafi cyane, kuko ntabwo nisanga ni njyenyine, uri kumwe n'abantu biragufasha, kuko bajya bavuga ngo nta mutwe umwe ngo wigira inama, kandi koko gusa bamba hafi tukungurana ibitekerezo bikagenda neza, gusa nyine Imana izajya ibafasha ibarinde, ewana Uwiteka azajya turinda kandi bizakunda. Nigeze kumva ngo wigeze kujya mu gihugu cyo muri Kenya, wari ugiye mu bijyanye no muri atletisme, cyangwa se ni Winners byari bikujyanye? Na atletisme yari injyanye. Atletisme yagukuye mu Rwanda kujyana muri Kenya. Wa muhungu wacu amaze kugira kora, noneho asigaye ajya guhangana n'abanyakenya akabisangira iwabo yonyine. Ariko ewana ukomereza bizagenda biza. Twizere Imana Jean Claude, imukurikiye nitwa Mr Uchi Rich yemeye Imana y'u Rwanda, imukurikiye ni Uchi TV show. Turacyari mu kiganiro na Twizere Imana Jean Claude, ariko mbibutse ko mugomba gukanda subscribe, mugakubita amashare, amakomenti menshi cyane, tubabwira ngo aba bana nabo bafite YouTube channel yitwa Winners Foundation Dance, banyuzaho ibikorwa byabo, ni ababyinnyi babyina neza, mushatse mwajya mubatumira no mu birori bigiye bitandukanye bakajya babagezaho ibyo bazi. Twizere Imana Jean Claude, ni nk'iki wabwira koca wawe? Icyo nabwira ijambo rimwe kuri koca wawe. Icyo namubwira cyo ewana ndamushimira cyane, navuga ko ari Nyeza Jean Damascene, ndamushimira cyane kuko we yamfashije kanjyana hirya no hino, ewana Imana izajya imuha umugisha, kuko ni byinshi njye ntacyo navuga, gusa Imana yoyo nishoboye byose igende bimufashamo, kuko nawe aragufasha bihagije cyane. Ewana ndabakunda cyane. Njye nitwa Mr Uchi Rich yemeye Imana y'u Rwanda, uyu turi kumwe ni Twizere Imana Jean Claude. Turi mu kiganiro ahangaha kiri kugana ku musozo. Twizere Imana Jean Claude, ijambo rimwe kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda dusezera kuri Uchi TV show. Icyo namushimira, icyo navuga nuko Uwiteka akomeza kuturindira iki gihugu cy'u Rwanda, kandi nawe Imana ikomeze umurinde, kuko atuyoboye neza cyane. Murakoze. Gira ikintu ubwira umubyeyi wawe. Umubyeyi wanjye icyo namubwira, Uwiteka akomeze kumurinda, amuha imirimo yo gukora, kandi ibindi bizagenda biza, ko nanjye ndareba imbere yanjye ngasanga ni heza cyane, kuko Uwiteka ari ariho kundengera. Abakurikiye Uchi TV show, njye nitwa Mr Uchi Rich yemeye Imana y'u Rwanda. Twizere Imana Jean Claude niwe twaganiraga ahangaha mu karere ka Bugesera, umurenge wa Gashora, twe duherereye mu kigo cya GS Gashora. Njye nitwa Mr Uchi Rich yemeye Imana y'u Rwanda. Tuzagaruka n'ibiganiro byacu ubutabira hari kuri Uchi TV show. Ndabakunda cyane, mukande subscribe, amarayike, amakomenti, byose kuri Uchi TV show. Mutibagiwe Winners Foundation Dance nabo mujye mubakandiraho nyabune. Ciao, ndabakunda cyane.